ngiye mfashe itunda rimwe nshobora kuvuga ko mfite ishyamba ry'amatunda. Kandi nta kintu na kimwe Imana yashyize muri Bibiliya kidadufitiye akamaro ku gakiza kacu. Ndabashimiye nanone ko mwongeye kuntumira hano kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Umwami Yesu. Imana ibahe umugisha cyane. Ndanezerewe cyane rero mu mutima ko Imana ishimye ko muri aka kanya tugirana ikiganiro, kuko nicyo ibishaka yuko dukomeza gusangira umutsima w'ubugingo tukanywa no ku maraso. Urumva Bibiliya iravuga ngo tujye turya ku mutsima w'ubugingo tunywe ndetse no ku maraso. Means umutsima w'ubugingo nko kuvuga ijambo ry'Imana, noneho amaraso nko kuvuga ubuzima, tugasangira ubuzima busanzwe tugasharinga. Nicyo Yesu avuga ngo iki nicyo kizagaragaza ko muri abigishwa banjye nuko muzaba mukundana. Means muzaba mubana mu buzima busanzwe, kuko urukundo ntago ari ibintu byo kwanga amarangamutima, n'iki n'ubuzima. So niyo mpamvu Yesu avuga ngo mujye murya ngo murye umubiri wanjye munywe n'amaraso. Means musangire ijambo ry'Imana azi n'ibitekerezo, ariko munasangira ubuzima busanzwe. Rero nishimiye cyane ko tugiye kurushaho gusangira umutsima w'ubugingo, kandi uwo mutsima ni uduhesha no gusangira ubuzima, ari byo Bibiliya yita kunywa amaraso y'Umwami Yesu. Uyu munsi rero ndagira ngo tuganire ku kintu nakwita principle of reproduction. Icyo mu Kinyarwanda genekereje navuga ngo ni ihame ryo kororoka. Ihame ryo kororoka. Okay. Principle ya reproduction cyangwa se ihame ryo kororoka rigaragara mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 1 umurongo wa 11. Igitabo cy'Itangiriro igice cya 1 umurongo wa 11, aho Imana yavuze ngo ibiti byose, ubutaka bumeze ibiti, hanyuma muri ibyo biti hazemo imbuto zizajya zirema ibindi biti. Donc mu Cyongereza baravuga ngo every tree should have its seed in itself. Igiti, reka masomo mwumva ukuntu havuga umurongo wa 11 w'igice cya 1 cy'Itangiriro. Aravuga ngo Imana iravuga iti ubutaka bumeze ubwatsi n'ibimera byose byerere imbuto ku butaka, n'ibiti byerere imbuto ku butaka ziri mu tubuto twabyo, igiti cyose cyera imbuto zikwiriye ubwoko bwacyo. Urumva hari ahantu bavuze ngo n'ibiti byerere imbuto ku butaka zirimo utubuto twabyo. Utu tubuto bavuga hano mu Kinyarwanda tugira amagambo make, ni seed, ntago ari fruit. Urumva tuzi gutandukanya seed na fruit. Uvuga ngo means ihame ryo kororoka nuko igiti cyose kizaba kirimo utubuto tureme ikindi giti. Nuko wenda ntafite nk'itunda hano, urabona mfashe itunda, nkaba mfite itunda mu ntoki zanjye. Mu itunda haba harimo imbuto z'amatunda, sibyo? Zira mbuto z'amatunda nazo zikazera ibindi biti by'amatunda. Bira biti by'amatunda nabyo bikera izindi mbuto z'amatunda. Urabyumva? Bivuze ko mfite itunda, fact mu bigaragara mfite itunda, ariko uramutse ngiye wumbajije nshobora kugwana mfite igiti, sibyo? Kandi ntago naba nkubeshye. Wowe waba ubona mfite itunda, ariko bibiri kubera ko principe yo kororoka ari uko itunda riba ririmo andi matunda muri ryo. Means that ngiyewe nubwo mfashe itunda rimwe mfite amatunda menshi, sibyo? Umbajije ati ufashe iki? Hari umuntu wabajije nyine mfite itunda, arambaza tufashe iki? Ti kuki uguze itunda rimwe ryo kurya? Ndamubwira ngiye ntago ngo naguze itunda rimwe. Ti urabona udafite itunda rimwe? Reka ndakwiye ko mfite itunda rimwe. Uwo mu bigaragara urabona mfite itunda rimwe, ariko nyamara mfite muri ryo harimo ibiti by'amatunda. Aratekereza ati nibyo. Ndamubwira ni sawa. Icyo giti cy'amatunda kirimo nacyo kifite izindi mbuto z'amatunda. Izo mbuto z'amatunda nazo zikaba zifite ibindi biti by'amatunda. Muri make imbuto zikaba zifite ibiti bifite imbuto yarimo ibiti birimo imbuto zirimo ibiti birimo imbuto. Means ngiye mfashe itunda rimwe nshobora kuvuga ko mfite ishyamba ry'amatunda. Urabyumva ibyo bintu? That's the principle of reproduction. Kandi nta kintu na kimwe Imana yashyize muri Bibiliya kidadufitiye akamaro ku gakiza kacu. Nuko ni nako umuntu nawe ateye. Right now ushobora kumbwira ngo ndi umusore nge nkakubwira nti reka mfite abuzukuru. Warasaze wowe ufite abuzukuru ko one time nene ndi kubwiriza ahantu ngira abantu ni ngende umugabo ndubatse mfite n'abana. Ati warasaze ko tukuzi? Ntako nasaze.
because I know the principle of reproduction. Icyo nzi cyo physically wowe bitewe nuko ureba amaso ya hafi, you see me ukambona nk'umuntu umwe, ariko really mu cy'Imana ndimo imbona cyo ndimo abantu benshi, ndimo imidugudu myinshi. Niyo mpamvu Imana ijya kubwira ikunda gukoresha iryo zambo, igakoresha ahantu henshi ivuga abantu benshi ariko ivuga umuntu umwe. Nka Yosuwa akavuga ngo njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ntago abavuga inzu nko kuvuga urugo cyangwa umugore n'abana. Himself when n'abantu benshi cyane. Ariko ndabivuga nte niyo mpamvu natekereje kuvuga kuri principe ya reproduction. Nkashaka kuyivuga kugira ngo twumvemo ubutumwa bwiza, kuko ibintu byose bifatika bigira ibidafatika byabyo. Ibintu byose bifatika biri ku isi bigira ibidafatika byabyo. Nituvuga izuba ukabona izuba ku isi, umuntu w'umunyamwuka ahita amenya ko izuba rifite ikindi risobanura, kuko Bibiliya ijya kuvuga ikavuga nka Kristo avuga ngo azitwa izuba ryo gukiranuka. Ugasanga nko ku munsi wa kane Imana iravuga ngo izuba ngo kumanywa ngo habeho ibiva bibiri, ngitangira igice cya mbere, ngo habeho ibiva bibiri, ngo ikiva kimwe kinini cyo kumurikira amanywa, ikindi kiva gito cyo kumurikira ijoro, kandi ikiva gito ari cyo kwezi kukaba gukura urumuri ku zuba. Bivuze yuko ibyo nabyo ni ibishushanyo. Kristo yitwa izuba ryo gukiranuka, akaba amurikira abana b'amanywa twebwe, ariko twebwe tukaba ari twebwe izuba rigereranywa na Kristo, noneho ukwezi kukagereranywa n'itorero. Itorero rikura urumuri kuri Kristo rikamurika mu isi y'umwijima. Ko turi mu isi y'umwijima, then tukaba abakristo, tukaba ukwezi kumurikira isi. Niyo mpamvu na Bibiliya yajya kuvuga ikavuga inyenyeri nazo ngo zijye zimurika nijoro, yajya kongera gusobanura nko muri Daniel ngo abahindurira benshi gukiranuka ngo bazaka nk'inyenyeri. Urumva ko Imana ivuga inyenyeri hano mu itangiriro, donc si inyenyeri nko kuvuga umuntu w'umunyamubiri yakumva inyenyeri nk'ara hejuru gusa, ariko ibishatse kuvuga ngewe nawe n'undi umurika mu isi y'umwijima ko tugomba kwaka nk'inyenyeri. So ntago ari inyenyeri nko kuvuga donc ziriya ni inyenyeri ko zifite ibyo bishushanyo. So nimba Imana inavuze ngo ibiti byose bigira utubuto two muri byo kugira ngo hakomeze here ibindi biti, there is something behind tuba dukeneye kumva. Amen. Really, urabona Peter, reka mvuge Peter mu gice cya mbere cy'u Rwandiko rwe ku murongo 23 kumanura, avuga ukuntu tugomba gukundana. Reka masome mwumve, hanyuma interprete wibaza impamvu Peter akoresha iryo jambo, akavuga ngo mwabyawe n'imbuto. Irambuto iri hariya ni seed, uncorruptible seed, the uncorruptible seed, imbuto itabasha kubora. Iyo ngiyo akaba ari ijambo ry'ukuri twabwirijwe. Umurongo wa 22 reka reho mera ngo nuko rero ubwo mwiyejesheje imitima kumvira ukuri, kugira ngo mubone uko mukunda bene data mutaryarya, mukundane cyane mu mitima. So topic irimo hano muri uyu murongo nuko tugomba gukundana mu mitima. Niyo mpamvu tugomba gukundana mu mitima, nuko twiyejesheje imitima yacu kumvira, kugira ngo tubone uko dukundana. Twumvira ukuri nibyo biduhesha gukundana. Hanyuma ngo kuko mwabyawe ubwa kabiri, mutabyawe n'imbuto itabora, ahubwo mwabyawe n'imbuto mutabyawe n'imbuto ibora, ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora, mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Donc mukundane, ariko impamvu iratuma mukundana ni iyi: nuko mwabyawe ubwa kabiri, mutabyawe n'imbuto ibora, ahubwo mubyawe n'imbuto itabora. So iri jambo rikoreshwa ni uncorruptible seed. Ntago mwigeze mubyarwa na corruptible seed, mwabyawe na uncorruptible seed, imbuto itabasha kubora. So kandi principe y'itangiriro yagaragaje ko igiti kiba kiri mu rubuto, urwo rubuto ari rwo rubyara ikindi giti, ikindi giti kikabyara urubuto, urubuto nabyo rukabyara ikindi giti. That's seed imwe iyo ifite ubu ufite ishyamba ryose. So Peter akaba aravuze ngo twabyawe n'imbuto itabora. Iyo mbuto itabura akaba ari ijambo ry'ukuri, niyo mbuto iterwa muri twebwe ikatubyara ubwa kabiri. Then iyo mbuto yitwa ijambo ry'ukuri aryo butumwa bwiza. Abantu bakwiye no kumenya ubutumwa bwiza icyo ari cyo,
you guys mukwiye kumenya ubutumwa bwiza cyane kuko ubutumwa bwiza ni iki? Ni abakorinto mu gice cya 1 umurongo wa 15 gice cya 15 umurongo wa 1 kugera kwa 5 Kristo yapfiriye ibyaha byacu nkuko byanditswe, arahambwa, arazuka ku munsi wa gatatu, yiyereka abantu, then ni ugupfa no kuzuka kwa Yesu. Twabyawe n'iryo jambo ry'ubutumwa bwiza ritubyara ariko ari imbuto igiye muri twebwe itabasha kubora, right? So iyo mbuto itabasha kubura yatubyaye ngo niyo izatuma dukundana. Nika yavuze ati mukundane, ariko impamvu munakundana nuko mwabyawe n'imbuto itabasha kubura, kuko abo mu isi yose bo bameze nk'ubwatsi, ubwatsi burabya ku mugoroba bukuma, ngo ariko ijambo ry'Imana ryo rihoraho iteka. Means ni imbuto itabasha kubura. What does it mean? Kubera iki avuga ko ijambo ry'Imana ari imbuto itabasha kubura, kandi iryo jambo ry'Imana ryatubyaye rikataza kuduhesha gukundana every day, every time, every month, igihe cyose. Ni ikintu gikomeye cyane. Really, iyo Imana igiye kuvuga urukundo mu Bagalatiya igice cya 5, imirimo ya kamere ni umurongo wa 19, yagera ku murongo wa 22 ikavuga ngo urubuto rw'umwuka ni urukundo. Bibiri Kinyarwanda avuga ngo imbuto z'umwuka ni urukundo, amahoro n'ibiki, baratubeshya. Ntago ari ko handitse ubundi. Bibiri avuga ngo urubuto rw'umwuka ni urukundo. Means umwuka nimba akurimo, ikintu kikubaho nuko ubyarwa nawe, then akakubyara mu ijambo ry'ukuri. Icyo uza kwera rezilita iza kuva mu kwakira umwuka wera cyangwa se mu kubyarwa bwa kabiri n'umwuka, nuko ugira urukundo. Urabyumva? Urukundo rero Bibiliya iravuze ngo ruzaturuka muko twabyawe ubwa kabiri. Mu yandi magambo, ikintu cyitwa imbuto z'umwuka cyangwa se ikintu cyitwa rezilita y'umwuka wera twakiye yo kubyarwa ubwa kabiri iboneka kubw'imbuto twabyawe nayo. So ivi ndabivugira iki rero mbihuza byose? Twabonye principal reproduction, nuko urubuto iyo ruri mu giti, igiti kigenda cyera, tuba dufite amahirwe ko tuzabona ibiti byinshi. Then Bibiliya ikaza kuvuga ko urubuto irwise ijambo ry'ubutumwa bwiza. So igiti rero ninde? Bibiliya ivuga igiti, abantu benshi ukoresha ibiti ivuga abantu. Yesaya 61 umwuka w'Imana ari kuri nge, yansigiye kubwira abagwaneza ubutumwa bwiza, kubwira imbohe kuzibohowe, kubwira abafite imvune mu mitima ko baruhutse, ngo no kubohora ibisezegeri, ngo no kumenyesha abantu iby'umwaka w'imbabazi Uwiteka agiremo imbabazi, ngo kugira ngo bahinduke ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka. That's the point. Urumva? Kandi ikindi cya kabiri, ibyanditswe bikaza bikavuga ngo reka ntangahandi hari urugero. Imana ivuga ibiti nko kuvuga abantu. Reka ntanga urugero nkahe, tuvuge cyagiye Yesu ahumura yampumyi, afata atobo twondo ayishyira ku maso, amaze kuyishyira ku maso aravuga ati urareba? Ati ndabona. Urabona iki? Ndabona abantu, ariko ndabona bameze nk'ibiti. Yesu ati naguhumuye cyane sha. Arongera ngaramukora ku maso. Ati none urabona? Ati none ndi kubona abantu bagenda. Ati sabo wagiye muri dimension bara. Urumva Yesu yaramuhumuye cyane, atangira kureba nk'ukuntu Imana ireba, kuko Imana ireba abantu ibiti. Kristo nawe yitwa igiti cy'umuzabibu. Uvuga ati ndi igiti ngo namwe muri amashami. Urumva Imana ahantu henshi ivuga ibiti, ivuga abantu. Zaburi harya ni ya mbere yavuga ngo wazamera nk'igiti, umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntagare mu nzira abanyabyaha, azamera nk'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto cye. Bibiliya ahantu henshi ikoresha ibiti ivuga abantu. So nimba ivuze ngo urubuto ruri mu giti ruba ruzabyara imbuto nyinshi cyane, this means that urubuto rwinjiye mu muntu hari probability 100% yuko ruzabyara ikintu gikomeye cyane, right? Iki kintu nacyumva, nicyo kintu ucyumve neza kugira ngo kibashe kuba igitsikamutima cy'aba bantu bose. Means urubuto nimba rwageze mu muntu, Bibiliya yavuze ko principe ari uko urubuto rumwe ruba ruri mu giti kugira ngo kizabashe kwera imbuto nyinshi cyane. Ntabwo dukeneye imbuto ebyiri gaye, dukeneye urubuto rumwe gusa. So niyo mpamvu John adaterwa isoni no kuvuga ngo
nimba iby'abantu bahamya ari by'ukuri iby'Imana ihamya birabiruta. Donc John wakwibaza akavuga ati aratangira avuga ati dufise ko nta byaha dufite tuba twishyutse gukuri kukaba kutari muri ke. Yangiza akavuga ati yangeza hepfo akahita avuga ati ariko buryo umuntu wabyaye n'Imana nakora icyaha, wagira ngo akoze contradiction. Dufise ko nta byaha dufite tuba twishyutse ngo ariko nitwatura nge nizatubabarira. Atariko rero ubwo nababwiye gutyo buryo umuntu wabyaye n'Imana nakora icyaha. Tuvuze ko nta cyaha dufise tuba twishyutse ariko nitwatura nizatubabarira, then mu gice cya 4 ngo umuntu wabyaye n'Imana nakora icyaha, then mu gice cya 5 akavuga ngo nta nubwo ngo tuzi ko umuntu wabyaye n'Imana adakora ibyaha ngo kuko yambuto ngimbuto y'Imana ngigomba muri we. You know, urumva harimo ikintu gikomeye, ijambo imbuto ya seed y'Imana iragaruka. Ye seed y'Imana yo Peter yavuze yitwa ijambo ry'ukuri. Iryo jambo ry'ukuri niryo rifite guproducinga, kuko urumva ndagira ngo wumve iki kintu ucyumve neza, wumve principle ya reproduction, kuko abakristo benshi bafite ubwoba no kugira ubwoba no kuvuga ati se ko ntakiye ubutumwa bwiza komeze kumenya yuko Kristo yapfiriye ibyaha byanjye agahambwa akazuka ku munsi wa gatatu, kandi nkaba nzi ko muri njyewe wenda mfite intege nke, izi ntege nke wow bimeze bite? Donc urakeneye kumenya principle ya reproduction, sibyo? Kumenya principle, kumenya ihame ryo kororoka. Imbuto yageze mu muntu yageze mu giti, Bibiliya yatanze promise no kuvuga promise, isezerano. Yes, Bibiliya yatanze promise, yatanze isezerano ko iyo mbuto izabyara izindi mbuto nyinshi cyane kugira ngo haboneke ishyamba ry'izo mbuto. Hallelujah. This what does it mean? Ibi bisobanuye ko anytime umuntu yakira ijambo ry'Imana afite assurance, afite eternal security, afite assurance eternelle ivuga yuko iryo jambo ryageze muri we rizabyara rikororoka rikuzura isi. Niko birivuga ngo mugoroke mugure mwuzura isi, because that's the principle of reproduction. Nuko bimeze. Kandi Imana nimba yarabivuze ntishobora kubeshya. Yes, niyo mpamvu Satani kuko yarazi neza ko Imana itabeshya yakombaga kuza kugira na business n'umuntu akavuga ati byanze kunze nimubeshya akampisi nzayitwara, kuko yarabizi neza ko Imana yavuze ngo abantu nibo bagomba gutwara isi. So iyo authority Imana kuko ivuga rimwe ikarangiza. Nimba Imana yaravuze ngo ihame nuko igiti kiba gifite utubuto muri cyo. This means that umuntu wakiriye ubutumwa bwiza afite assurance, afite eternal security yuko iyo mbuto yageze muri we izabyara, donc ikabyara gukiranuka kutabaho no mu isi donc ntitubitekereze mu buzima bwo kuvuga ngo wenda ngo natsindishirijwe gusa. No, ni imbuto itabora ishobora kubyara ishyamba ry'izo mbuto. Sinzi nimba uri kubyumva, sinzi nimba muri kubyumva ngo mubashe ku acceptinga ubukomere buri muri iki kintu. John aravuga ngo nimba iby'abantu bahamya ari by'ukuri iby'Imana ihamya birabiruta. So problem nuko umuntu adashobora guhamya iby'Imana imuhamya. Donc Imana yo ntago iterwa isoni no gufata umuntu wakijijwe today agakizwa ari indaya bwimbi, ntago iterwa isoni no kuvuga ngo uri umukiranutsi. Imagine, because irazi neza ko yashyize muri we imbuto itabora. Kandi principe ya nuko buri giti cyose kirimo imbuto, iyo mbuto igomba kwereka byari izindi mbuto nyinshi. Right? So rero urumva uramutse wadopsa umwana ntago wamubwira ngo gera mu rugo ngo tufate ufashe umwana uvuye ku muhanda ukamuzana hano iwawe mu rugo, cyangwa se mu rugo rw'undi ukamuzana iwawe mu rugo gutya, tuvuge hano ni iwanjye nkafata umwana nkamuzana hano mu rugo, then namara kumuzana avuye ku muhanda ashobora kuza amenagura ibirahuri. Ariko because ngewe ndabizi neza ko yaragifite iyo myumvire, ariko kuko nzi neza yuko uburere bwanjye muha ari bwo buzamukuza, hari ikintu kimwe arasabwa kwizera ko hano ari mu rugo hashobora kuza, kuko then yirebye ashobora no kuvuga ati ngenda cyara w'umuhanda kanisubirireyo. No, ariko nanga ari Imana promesa y'Imana nuko imbuto yamuteyemo izabyara ikabyara izindi mbuto nyinshi. So nashaka kugira ngo mvuge kuri iki kintu ko abakristo bakwiye kugira assurance. Yesaya afite ijambo nkunda cyane, tuva ari mu gice cya 23 mu 4. Ayiho kanze arebe kugira ngo
ariho nsoreza ndimo mvuga kuri iri hame ryo kororoka, buri muntu wese abeho adafite ubwoba n'ukizinga n'umunkanyari n'iki cyo kwibaza ngo ese ko nakiye ubutumwa bwiza how will be, cyangwa se ko namenye ko Kristo ari umwami wanjye. Ati bimeze biti, donc ntago ari hano, ntago ari igice cya 23, ntago ndimo nibuka uwo murongo really, ariko Bibiliya iravuga ngo Yesaya yarahanuye aravuga ngo uwo munsi bazaririmbira Abisirayeli indirimbo y'uruzabibu rwe, ngo ngiye Uwiteka ni ngiye urwuhira, ngo nzajya ndurinda kugira ngo hatagira umuntu ubasha kurwangiza. This means ni Imana itanga assurance, itanga eternal security, itanga eternal security. No kuvuga iki? Umuntu tumva icyongereza tumufashe kumusobanurira umutekano w'Iteka, itanga umutekano w'Iteka yuko wubwe uwo muntu kuko izi mbuto yamushyizemo afite gukomeza agasurvivinga kugera ku rwego Imana imushakaho, kuko niyo yamuhaye imbuto kandi ni nayo iyivomerera ikayikuza, ngo ngiye Uwiteka, ngo ni ngiyewe uzarinda urwo ruzabibu rwe, ngo ni ngiye uzarinda uruzabibu rwanjye, ngo nzarurinda hatagira umuntu ubasha kugira ute kurwangiza. Uryo byo bintu. So rero iyi principal production ngenda yikunda cyane kubera yuko ni nayo iri mu ishingiro rikomeye cyane ryo kubaho uri strong, udafite ubwoba, udafite kwibaza ngo ese biragenda bite, bizagenda gute. No, ahubwo hari ikintu Imana ivuga cyiza, nuko umuntu wamaze imbuto hakaba hari ukuntu Imana yavuze ko zizajya zikora reproduction. Nicyo kintu ngiye gusorezaho. Urubuto rwose mu buzima busanzwe dufashe itunda tukaritera, seed z'itunda, seed imbuto z'itunda tukazitera mu butaka. Hari ikintu kimwe gishobora gutuma zitera, nuko izo mbuto tutazivomerera. Right? Imbuto zitavomerewe ziruma. Mwari mubizi? Ariko ntago bivuze yuko izo mbuto anytime uzivomereza iburi itunda ryaba rimaze imyaka ingahe ukarishyira ukarivomerera rirongera rikakura. Nkunde inyamaswa bita imperi narazikunze cyane. Imperi bazisiga mu ruko, bazisiga mu kigo abanyeshuri, bakagenda zikabura ibyo zirya, bahazashira amezi 3 baza zarapfuye, bagaruka zikongera zikabarya zigahembuka. Nuko zimeze. So ni imbuto niko zimeze. Ibiheri niko bamwe babyita. Bamwe babyita imperi, abandi bakita ibihe. Niko bimeze. Dongo ni nako seed imeze. Ni nako imbuto nyinshi zimeze. Dongo kuvomerera imbuto, umuntu ushaka kugira ngo urubuto rwawe rukure vuba, urushyira muri conditions z'ukaruvomerera cyane. Iyo utarukoreye neza ngo uruvomerere cyane, ntago rukura vuba rukomeza ruri aho ngaho rudakura vuba. So niyo mpamvu Imana ivuga ngo mwifuza amata adafunguye y'umwuka abakuze abageze kugakiza. Wagira ngo aba bantu ntago bakijijwe. Abantu barakijijwe, ariko akavuga ngo abakuze abageze kugakiza. Ari kubibwira abantu bakijijwe ngo kuko mwakijijwe ni mwifuza amata y'umwuka abakuze abageze kugakiza. Wagira ngo nudukiza tubiri. Ntago ari udukiza tubiri. Ahubwo no kuvuga ngo ya mbuto hari assurance yuko itazigera isubira inyuma kuko ni mbuto itabora. Then ariko bikubereye byiza wakwifuza amata adafunguye, wahora meditating scriptures. Niyo mpamvu Yesu abwira uriya musore usimbura Mose yitwa nde? Yosuwa Imana ikamubwira ngo ibintu biri muri muri iyi volume of book, uyu muzingo w'igitabo, ngo ujye ubimeditating daily, amanywa na nijoro. To meditate, kumeditatinga ni kuno inka zuza ibiryo zariye zikabyuza, kubitekereza. So meditating twebwe rero Bibiliya avuga ngo mwifuza amata adafunguye mwuka. Niyo mpamvu umukristo wese akangurirwa to meditate about his seed, kumeditatinga kuri ya mbuto yaje mu ijambo ry'Imana, kuko kuri meditation nyinshi cyane niyo ivomerera iyo mbuto igakura cyane ikarisinga ku rwego utapfa kumva. So hari assurance yuko iyo mbuto idakomeza, idashobora gusubira inyuma. Kandi nanone it's good for you and for me kugira ngo to meditating about that seed, kugira ngo to meditating kuri iyo mbuto yacu ariyo jambo ry'ukuri, then ibashe kuzamuka ikure cyane uko bukiye nuko bwije. Amen. So Imana ibaho umugisha cyane rero.
ni iki ngiki numvaga nshaka ko tuganiraho tuvuge kuri iri hame ryo kororoka. So ntihazagire umuntu utera abantu ubwoba ikintu wese n'iki yewe wowe usanga abantu bafite amagambo menshi yo kubwira abana b'Imana menshi. Imana y'ubwayo irivugira iti ngewe Uwiteka ninjye urinda uruzabibu rwanjye kandi nzarurinda hatagira umuntu ubasha kurwangiza, because irabizi neza yuko urubuto yateye muri ngewe, urubuto yateye mundi muntu uwo ari we wese, ni urubuto rutabasha kubura, kandi principe yo kororoka nuko urubuto rubwera izindi mbuto nyinshi. Niyo mpamvu rero umuntu ashobora guhagarara aka kanya akavuga ati ndi umukiranutsi, ndi uwera umuziranenge wisumba byose, because azi neza yuko yambuto iri muri we ibasha kwera imbuto nyinshi cyane zitabasha guhagarara. So Imana ibaha umugisha cyane rero, kubera ko mwabashije kukurikira. Imana ibaha umugisha mwese ko twabanye muri uyu mwanya. Hasigaye dukomeze ku meditating icyo Imana itubwira, kandi nizera neza nashidikanya yuko kizagira ikintu kitumarira buri munsi. Imana ibaha umugisha cyane.